Rwanda Hack Studio. Uyu munsi tugiye kureba hamwe ibintu bitanu by'ingenzi ugomba kumenya mu gihe cyose wumva ufite icyifuzo cyo gutangiza YouTube channel, cyangwa se niyo bitaba bikurimo ariko wumva ushaka ahantu hatandukanye ushobora gukura amafaranga yawe bitabaye ngombwa ko wiri gufunika cyangwa se gushakisha akazi hirya no hino. Icyo bigusaba ni amamega ndetse n'igihe cyawe. Tugiye kurebera hamwe rero ibintu bitandukanye ushobora gukora cyangwa se ushobora kwibanda mu gihe cyose ugiye gutangiza YouTube channel. Nk'uko mubibona hano dufite home page cyangwa se page urandingaho kijya kuri YouTube channel yacu. Turagusaba gukora subscribe kugira ngo hatazajya video n'imwe gucika. Brenda Hack Studio is streaming a live event cyangwa se ibintu biri kuba ku kanya, igakora amatutorials ajyanye na Brenda, ikaba ndetse kubw'ubusabe bw'abasubscribers benshi ifite bajya batubaza ati se ko tubona YouTube channel yawe ikora ibintu byo mu Rwanda, kandi tukaba tubona izina ry'iyi nyamahanga na tutorials, nayo impamvu nzayisobanura mukore subscribe muri video zizaza nzagenda nyisobanura. Ariko bitavuze ko nubona video na uploadinze iri rate YouTube Brenda software muzakorane subscribe nk'uko njya mbona bamwe babigenza, nubwo bafite rezo ariko ni multi-purpose cyangwa se ifite inshingano nyinshi iyi channel. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe ibintu bitanu wakora kuri YouTube kugira ngo YouTube channel yawe ikure. Ikintu cya mbere ugomba kwibandaho ni ukuba ufite ikintu duhereza, atari ukuvuga ngo gusa ngo nabonye kana akakora ngo nanjye reka nkore, nabonye nyagisa akora komedi nanjye reka nkore komedi, nabonye agakora ibiganiro bitandukanye nanjye reka nkore ibiganiro. Banza urebe se ibyo biganiro bikeneye ababireba koko. Ese yagoko yatumiye hafi ibyamamare byose byo mu Rwanda, njye nzatumira ikihe kugira ngo ibe successful channel yanjye kugira ngo abantu baze kureba iki kiganiro? Mu by'ukuri nuvuga ngo reka nanjye nkore channel nabonye yagwagira amaviews uko yakoze ikiganiro, ushobora kutayabona bigatuma utakaza umwanya wawe n'amafaranga yawe abuze amamega. Bishatse kuvuga ngo ugomba kuba ufite ibyiduhezo. Ni nk'urugero, niba wenda uzi gucuranga nka piano cyangwa se gitari, ushobora kugenda ukatwigisha uburyo bayicuranga, ntabwo uzabura abakureba. Kandi ntabwo ugomba kuba limited cyangwa se ugomba kugira iherezo mu Rwanda gusa, ugomba no kwagura channel yawe ikaba yagera no hanze naho bakaza kureba ibikorwa byawe. Kuko hano urabona uyu musore ucuranga jazz hano piano, uramubona hano urabona yago ndetse n'abandi bagiye batandukanye. Urabona ko hano hari purpose cyangwa se aba bantu bafite intego zitandukanye. Hari abatwigisha uburyo dushobora kuba successful kuri YouTube, hari abatwigisha ibijyanye no gucuranga ibyuma bitandukanye, hari abatwereka amakuru agezweho kuri filime, hari abatwereka uburyo wakorera amafaranga online cyangwa se kuri murandasi, urabona aho indirimbo, urabona ibintu byinshi bitandukanye. So ntukabe limited rero mu byo ukunda kubona cyane, kuko bishobora gutuma channel yawe idakora, kuko abakompetitor ufite abo ngabo wafatiye urugero bari imbere yawe kandi barakurenze, bafite audience nini, kandi na YouTube nayo ishyigikira cyane abantu bafite audience nini kurusha abakizamuka. Ikindi kintu ugomba kwibandaho ni creativity. Creativity cyangwa se guhanga udushya. Kuko ntabwo kugira content cyangwa se ubutumwa uduhereza ntabwo bihagije, uburyo uduherezamo nabyo ni iby'ingenzi. Kuko kugenda hariya ukavuga disikuru yego hari abashobora kubikunda, ariko nanone hari uburyo ushobora kubivugamo ukaba wahindura imvugo, ukaba wahindura amashusho wakoresheje cyangwa se ibyo bita ama animasiyo kugira ngo video zawe zikurure abantu benshi kuba bazireba. Ibyo nabyo bizagufasha kuba YouTube channel yawe yakura. Ikindi cya gatatu, kuba ufite umwanya wabyo. Ntabwo bigusabye ngo ureke akazi kawe, ureke amasomo yawe, kuko YouTube ni ikintu ushobora gukora ufite andi masomo n'akandi kazi ukora. Niba uri umuntu w'umuhanga mu bintu runaka, ushobora kuba uri umudogiteri, ushobora kuba uri umuntu uzi iby'ishoramari cyane, ushobora kujya ukora amavideo ukatwigisha ukatwereka ukuntu ibintu bitandukanye bigenda bikorwa. Si ngombwa ngo kuba ufite akazi ngo YouTube ngo niy'abantu ngo b'abashomeri, niy'abantu bafite umwanya. Yego nyine bafite umwanya, ariko ntabwo bisaba ko ureka akazi kugira ngo ukore YouTube, kuko byose ushobora kubifatanya. Ubwo bumenyi bwawe nabwo turabukene, kandi nawe bizagufasha kwinjiriza amafaranga n'abakureba nabo bibagirire akamaro. Ikindi kintu cya kane ugomba kwibandaho ni ukwitinyuka, kuko ushobora kuvuga ati se uko tujya tubona ibintu abantu benshi bakora, nubwo nabyo tujya kugenda tubivuga mu gihe cy'ahazaza,
ni amakosa akomeye cyane kuvuga ngo ugiye kuri stati yawe wenda nkanye nkora studio zijyanye na Brenda n'aka kanya uri kureba video ushobora kuba ari ubwa mbere wumvise wumva ari n'ikintu kidafite igisobanuro. Ninjya kuri stati rero nkakubwira ngo kora subscribe share najya kuri YouTube channel yanjye wenda ushobora kuza ukabikora cyangwa nanone ntubikore wari inshuti yanjye nizeraga bishobora kuduteranya kubera ko we nakuhatirije gukora ibintu nkwizeye nawe turi inshuti zikugomba kunkorera ibintu byose ntubikoze kuko wabonye ko izo content zitakwenteresa cyangwa se utazifitemo inyungu kimwe n'abandi bose muri kumwe abo uri busharinga so ugomba kumakinga sure ko wowe ubwawe content zawe zishyira kuri YouTube zikaba zagira abaza kuzira bitabaye ngombwa kubahamagara ari nabyo nakubwiraga bigendanye no kwitinyuka ntago kugira ngo umuntu agire YouTube channel ye ikure ari ukuba afite audience nini cyangwa se abantu benshi bamufollowe ku Instagram abantu benshi bari muri contact ze za WhatsApp kugira ngo nyine ajye abasharinga izo video ushaka gukora content y'ubwayo ikipromoting aho bavuga mu Kinyarwanda ngo akeza karigura nawe rero ntuzagira ubwoba bwo gutangira YouTube channel mu gihe cyose uziko ufite ibintu byakubaka isi yose atari abanyarwanda gusa nubwo turi kuvuga mu rurimi rwacu rw'Ikinyarwanda ariko ni isi yose tuba twerekezaho kugira ngo tubone amafaranga ahagije koko. Ikindi kintu cya nyuma cya gatanu ugomba kumenya itutangira nona ufite amamega ufite telefone ufite mashine tangira nona kuko nutegereza ngo reka nzatangire kimwe uzasanga ari umuntu waje kuri YouTube afite content cyangwa se ubutumwa ashaka gutambutsa bumeze nk'ubwawe neza yarinjiyemo mbere yawe agutwara abantu bari kuzatangirana nawe ni ukuvuga ngo nta gutinda nta kuzuyaza tangira uyu munsi wenda ushobora gutangira utazi uburyo bwite channel yawe wenda ushobora kuyita uko ubishaka ariko bijyanye na content ugomba gutangira wenda mu gihe kizaza ukagenda ubihindura bitewe no kubona audience yawe imeze kuko nanjye njya gutangira no YouTube channel sinari nzi ko nzabona abasubscribers benshi b'abanyarwanda ariko urabona ko uyu munsi mfite abasubscribers 1,200 aba nabo ngiye gusobanura uburyo nababonye mu gihe kitageze no ku minsi ibiri nawe ushobora kuba uri umwe muri abo basubscribinze muri kiriya gihe nari ndimo streaminga Miss Rwanda ya ibyo na byose tuzagenda tubivugaho uburyo gustreaminga cyangwa se kwerekana ibintu biri kubaho kanya bishobora gufasha kubona abasubscribers ku buryo bworoshye. Ikindi kintu nababwira kiyongera kuri ibyo bitanu kimeze nka bonus hari uburyo bwinshi ushobora kubonamo abasubscribers hari ama application menshi ariko izi video mujye muzitondera niba uri umuntu ufite gahunda koko yo gukura by'igihe kirambye kuri YouTube ukaba wakorera amafaranga ku giti cyawe ndetse ku buryo niyo wamara ukwezi kose utaprodinga ushobora gukora amafaranga ujye wirinda izi application bakubwira uburyo bwo subscribing for subscribers kuko ubu nanjye narabugerageje ariko nabonye nta kintu bwakumarira ari nabyo nkubwira ko kuba nkubwira ko ushobora kuba successful kuri YouTube channel yawe bitavuze ko njye mfite abasubscribers miliyari cyangwa se benshi cyane kurusha uko wenda ubitekereza. Niyo mpamvu nanagusaba kugira ukore subscribe kugira ngo video yawe itazagucika ariko tugarutse kuri izo application navugaga urabona ko nk'iyi video uri kubona hano to get YouTube views fast and free hano ikintu bahita bakubwira cya mbere ni ama application ukoresha no kugetinga ni limited nabyo ni ama application kandi ibi bintu bigutwara umwanya wawe n'amamega yego abasubscribers ushobora kubabona urababona pe ariko ni wa uploadinga video uzagera views imwe kandi ufite abasubscribers 2,000 views imwe imare w'umwaka ntihagiye n'igihinduka icyo gihe YouTube izahita ikorera content zawe izisiga inyuma y'izindi zose kuko irabona ko nta muntu uri ushaka no kuzireba wenda nk'urugero hano turebye iyi video ya kabiri mbona ngo how to get unlimited views on YouTube urabona ko bari kwereka ngo yabonye views 3,200 kandi mu by'ukuri yakubwira unlimited views kibaza ati se umuntu uri kumbwira ngo views zitagira iherezo ni gute we atigeze arenza 3,000 ikintu akigomba kugitekerezaho ahubwo ukibanda ku kwiga uburyo butandukanye ugomba kugendera mu murongo wa YouTube kugira ngo nawe uzabashe kubona ama subscribers n'ama views kuko
hari abantu benshi bisobanura nk'ica no ya Ani Dube ringi yatangiye ejo bundi nanjye narayirebaga igenda ikura agenda sirangiza abantu ibintu byinshi bitandukanye umuntu yakora nawe namukurikomendinga kugira ngo urebe videwo ze kugira ngo niba koko ushaka gukura byimbitse cyangwa se ushaka gusobanura burenze ku byo mvuga hano uzasangaho bisobanuro byinshi so mwakoze kureba ino video ngira ngo mukore subscribe kugira ngo video y'ubutaha itazabacika ariko si agahato n'ubusabe uko mbizi ko ni uko mbizi neza ko gukora subscribe ari kugira ngo video y'ubutaha itazagucika ubutaha nzaba nkwereka uburyo ibikoresho ushobora kwifashisha bikaba byagufasha kumenya uko YouTube yawe channel ihagaze urabona akanaka extension nkoresha hano tuzagasobanura byinshi kuri ko ndetse n'ibindi bintu byose bigendanye na YouTube by'uburyo ushobora kuyizamura bitabaye ngombwa ngo uhamagare ba bandi kuko uzababona no mu Rwanda barari bakubwira ati hamagara kuri iyi nimero wishyura kuri iyi nimero tugufashe by'ukuri hari uburyo nyabwo ushobora gucamo nzagenda muvugaho bwinshi bitewe n'ubusabe bwanyu kuko nibi kubikora intego yanjye murabizi ko ari Blender tutorials and live events so subscribe for the upcoming live events as well as software Blender software tutorial it will be helpful too thank you for watching.